Yesi reka mushimire cyane uwo dukurikirana kuri YouTube cyane yacu ni ibyamere TV. Nizere ko mumeze neza cyane. Iyo mumeze neza rero natwe tuba tumeze neza. Tukugeza amakuru y'imyidagaduro, amakuru y'ibyamamare abagezweho yaba hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Ikintu tugushakishirize rero amakuru uba wifuza kumenya mu myidagaduro. Kuri ubu ngubu rero inkuru mufite muri aka kanya ni inkuru iri kuvugwa ku muherwe kazi wo mu gihugu cya Uganda. Uyu nguyu nta wundi bamwita Zarina Hassan. Zari Hassan mu minsi yashize aherutse mu gihugu cya Uganda, ubwo yavaga mu gihugu cya Uganda yahise yerekeza mu gihugu cya Kenya. Avuye mu gihugu cya Kenya ahita ajya muri South Africa, ari naho asanzwe atuye cyangwa se aba hamwe n'abana be. Avuye muri South Africa yahise yongera ajya mu gihugu cya Tanzania. Ingendo zose yakoraga cyangwa se ari kugenda akora ko ubungubu ari mu gihugu cya Tanzania, hari umusore bari kuba bari kumwe. Ni umusore ubona ukiri mutoya, ari nawe wavugishije abantu cyane mu bitangazamakuru bitandukanye. Ni inkuru ziri kugenda zigaruka kuri Zari cyangwa se zimuvugwaho. Inkuru iri kuvugwa cyane ni iy'urukundo rwe n'uyu musore abantu benshi bari kwita umwana, bari kuvuga yuko ari umusore uri mu kigero cy'imyaka 20. Zari Hassan yakanyujijeho hamwe na Diamond cyangwa se yamenyekanye ubwo yakundanaga na Diamond. Aravugwa mu rukundo cyane n'abandi bagabo batandukanye, nyuma y'uko atandukanye n'uyu muhanzi Diamond Platnumz wo mu gihugu cya Tanzania. Kuri ubu ngubu rero ari kuvugwa mu rukundo n'umusore witwa Shakika, nawe uvuka muri Uganda, dore yuko uyu mugore nawe akomoka cyangwa se afite inkomoko mu gihugu cya Uganda no hirya mu gihugu cy'abaturanyi. Ibinyamakuru bitandukanye byanditse inkuru bigaragaza ko uyu musore, uyu mugore w'abana batanu barimo babiri yabyaranye na Diamond Platnumz, amaze iminsi asohokana n'uyu musore bafatanya agatoki, kandi ubona yuko urukundo rwabo rugurumana, ubona yuko urukundo rwabo rugeze ahantu haryoshye cyane. Hari aho bagaragara basomana, hari aho bagaragara ubona yuko nyine urukundo ari rwose. Hari n'ibindi binyamakuru byashinjaga uyu mugore gukunda n'umusore yaba akubye kabiri mu myaka, cyane cyane ko byakekaga ko uyu mukunzi we mushya yaba ari mu kigero cy'imyaka 20. Ariko Zari n'umujinya mwinshi n'agahinda kenshi ibingibi yabihakanye, aravuga ati ngewe umusore ndi gukundana nawe, umusore turi kumwe mu rukundo, umusore wigaruriye umutima wanjye muri iyi minsi ntabwo afite imyaka 20 nk'uko mwebwe mubikeka. Zari rero mu magambo ye yagize ati kuki abantu ari abasazi, Shakir afite imyaka 30 kandi ni umusore ugaragara neza. Aya ni amagambo Zari yitangarije ubwe ahubwo yaganiraga n'igitangazamakuru cyangwa se ikinyamakuru cyo mu gihugu cya Uganda. Itangazamakuru y'imyidagaduro cyitwa Gossip UG. Zari amaze iminsi acuditse n'abasore bari mu myaka isatira 30 nk'uko namwe mwagiye mubibona mu mafoto atandukanye uyu mugore yagiye ashyira ku mbuga nkoranyambaga ze agaragaza abasore bari kumwe nawe mu rukundo, mu gihe we afite imyaka 41. Muri iyi minsi asigaye agaragara ubona ari kumwe n'abasore kabisa bakiri batoya cyane, ku buryo ugereranyije wababarira nko mu hagati y'imyaka 25 na 30, mu gihe uyu mugore we amaze kugira imyaka 41 y'amavuko. Zari Hassan yari aherutse kuvugwa mu rukundo n'umusore witwa GK Chopa, nawe usanzwe afite agatubutse mu gihugu cya Uganda. Uyu nguyu niba ubyibuka neza mu mafoto Zari yapostinze nko mu ntangiriro z'ukwezi kwa mbere, ni umusore ubona w'igikara mwiza cyane ushinguye muremure no mu gihugu cya Uganda. Rero nawe ni umwe mu basore bakundanye na Zari kuri ubu ngubu, ariko ntabwo ari we bakiri kumwe kuko bamaze gutandukana. Uyu bakundanye guhera muri Gashyantare 2022, nibwo batangaje neza yuko bari mu munyenda w'urukundo, nibwo batangiye kubyerekana, nibwo batangiye kwigaragaza cyane ku mbuga nkoranyambaga. Uyu mugabo rero baje gutandukana muri Mata, nanone muri uyu mwaka w'2022.
2022. Muri 2021 mwibutse yuko hari undi musore nanone witwa Dark Stallion, n'umusore w'igikara nawe muremure mwiza cyane wo muri South Africa, nawe Zari yari yagaragaje yuko ari gukundana nawe, ariko nawe byaje kurangira bigaragara yuko batandukanye kuko ubu ngubu ntabwo bakiri kumwe. Uyu mugore rero yakundanye na Diamond ndetse bahita batangira kubana mu mpera za 2014, nibwo urukundo rwabo rwatangiye kuvugwa cyane. Uyu mugore rero mwibutse yuko ari n'umwe mu bantu bafashije Diamond kugera ku rwego Diamond agezeho aka kanya, kuko bivugwa ko indirimbo Diamond yakoranye na Davido, iriya ndirimbo basubiranyemo ya Number One, Zari ari nawe wabashije kwishyura amafaranga n'ibyayigendereho byose kugira ngo Diamond akorane na Davido iriya ndirimbo. Ndetse niba munakurikirana imiziki ya Diamond, iriya ndirimbo niyo yatumye Diamond anamenyekana cyane ku ruhando mpuzamahanga by'umwihariko hano muri Afurika. Icyo gihe rero uyu muyobozi wa Wasafi yari amaze gutandukana na Wema Sepetu, nibwo yahise akundana n'uyu Zari. Biravugwa cyane 2014, 2015, ariko ku wa 14 Gashyantare icyo gihe ndabyibuka, hari ku munsi wa Saint Valentin, muri 2018, ku munsi wahariwe abakundanye, nibwo Zari yanditse kuri Instagram ye ku rukuta rwe, yemeza yuko ibye na Diamond byarangiye, amushinja kumuca inyuma akajya mu bandi bagore, ari nabwo byavugaga yuko Diamond yabyaranye n'umukobwa witwa Hamisa Mobeto, yari yarakoresheje muri video ye ari kumwe na Lay Fani indirimbo bise Salome. Uyu mukobwa rero Vanessa nako Hamisa Mobeto icyo gihe yari amaze gusa naho ari guterana amagambo na Diamond kubera umwana bari bamaze kubyarana, ni nabwo Zari yahise avuga ati rero njyewe Diamond turatandukanye, ndamusezeye ndigendeye kuko ntabwo nashobora kubana n'umugabo umbangikanya n'abandi bagore. Nyuma yo gutandukana n'uyu muhanzi muri 2019, nabwo Zari yakundanaga n'uwitwa King Ben, nawe muramuzi, nawe n'umwe mu basore bamenyekanye mu bagabo bose bagiye bakundana n'uyu mugore, ariko uwamenyekanye cyane cyangwa se uwo bakanyujijeho cyane ni Diamond Platnumz, kuko banafitanye n'abana babiri. Urumva rero we ntabwo azapfa kwibagirana, ariko muri iyi minsi inkuru nari ndi kukubwira ni inkuru iri kuvuga cyane, inkuru iri gutangazwa n'ibinyamakuru bitandukanye byo hirya no hino hano muri East Africa, bari kuvuga ku rukundo rwa Zari n'umusore witwa Shakib Khan. Rero umusore ukiri mutoya, abantu benshi bavugaga yuko ashobora kuba ari mu myaka 20, ariko Zari we yabihakanye, aravuga ati uyu musore n'ubwo mubona itoto afite n'ubwo mubona ukuntu ameze, nta myaka 20 afite, ahubwo iyi toto ni iry'uko abayeho neza, ari umusore umeze neza, ari umusore wariye neza, ari umusore wanyweye amata, wanyweye inshyushyu, wariye kawunga, wariye matoke yo muri Uganda. Afite rero imyaka 30 nk'uko Zari yabyitangarije, ntabwo afite imyaka 20 nk'uko byari birimo bivugwa n'ibitangazamakuru bitandukanye biri kugenda bigaruka kuri iyi nkuru. Reka mbashinde cyane rero mwese afite kugenda kuri iki cyanel yacu, ni Ibyamare TV. Niba rero kudukurikirana cyangwa se kutureba ukunda ibiganiro byacu, kuri iyi nkuru tukugezaho ukaba utarakora subscribe, uyu ni umwanya mwiza wo kwiba aho ngaho hasi hari ubutumwa twanditse subscribe, nuko rero kuzogera iri aho ngaho byegeranye. Bantu bizajya bikorohera guhita ubona amakuru yacu mu buryo bwihuse, tuba tugenda dutumiramo amakuru atandukanye n'amakuru abagezwaho. Amakuru yacu ni akagaruka. Ciao ciao.